ariko mu by'ukuri iri jambo rigereranywa n'ubukwe buzaba, nuko Kristo azaza kureba itorero, agasanga rero abantu bamwizeye barabaye maso, barakoze ibyo gukiranuka, ko azabaho ubugingo bw'iteka. naho babandi bakora umurimo w'Imana batarabaye maso, ko amaherezo yabo ari muri Gehinomu, ni mu muriro utazima. Niyo mpamvu aya magambo y'Imana dusomye, Yesu yashakaga kubwira abantu yuko abantu bagomba kwitegura ubukwe bwe. Kandi ngewe nubwo turi muri iki gihe gikomeye giteye ubwoba, abakristo baba bafite ubwoba bakavuga ati ibihe byacu bya mbere byagiye hehe, ese ibi bihe turimo bimeze bite? Ariko nubwo biba bimeze bityo, abakristo bamwe bikabacumuza yuko bitandukanye n'ibya mbere, nuko abantu batagisa n'ijambo ry'Imana cyangwa se n'ibyo bavuga. Ariko nyamara umuntu akora umurimo w'Imana agasa n'uwo murimo akora, byarushaho kugira umusaruro ukomeye cyane. Nawe ategereje uyu mugeni kuzaza kumureba amaze imyaka myinshi. Niyo mpamvu mvuze ngo icyamutera agahinda ni igihe iri torero rimaze. Hari abantu bamaze imyaka irenga 50 bari mu murimo w'Imana, hari abantu bamaze imyaka irenga 60 bari mu murimo w'Imana, hari abantu bamaze imyaka myinshi muri uyu murimo w'Imana. Ariko Yesu yazagira agahinda gakomeye aje kureba umugeni we, agasanga nubwo umuntu amaze igihe kinini mu murimo w'Imana ariko atarigeze yizera Kristo, atarigeze akora ibyo gukiranuka, agira agahinda gakomeye kuko uyu muntu yari asanzwe azi ubu bukwe ko buriho. Yesu nawe rero azagira agahinda gakomeye abonye abantu baririmbaga bari mu murimo w'Imana ariko nta myambaro yo gukiranuka bafite, abonye abantu babwiriza bari mu murimo w'Imana ariko nta myambaro yo gukiranuka bafite, ariko nta mirimo myiza bafite yuko ari abakristo. Kubona abantu bahanura rero, Yesu azagira agahinda gakomeye kubona umuntu wahanuraga atarabonye ubwami bw'Imana kandi atarigeze yezwa, atarigeze yera imbuto zikwiriye. Abageneye kwezwa azajugunywa mu muriro utazima, azajugunywa muri Gehinomu, azajugunywa ahantu habi cyane, azarimuka kubera ko atigeze avuga ngo ngomba gukora ibyo gukiranuka. Kubera ko uyu muntu yamenye ukuri ariko ntabwo yakoze, nubwo yamenye ukuri ntabwo yakoze umurimo w'Imana awukorane imirimo myiza, awukorane gukiranuka, awukorane kwezwa. Mu mitwe runaka ntibakizwe iyi mirimo yose umuntu akora yitirirwa Imana, avuga ngo ndi gukora umurimo w'Imana. Imana ikeneye kubikora ariko gakizwa, Imana ikeneye ko umuntu abikora ariko akezwa, Imana ikeneye ko umuntu abikora ariko agakiranuka, agasa n'ibyo gukiranuka, akava mu byaha, akamenya ko Kristo azaza kureba umugeni we. Amaze igihe kinini ategurwa, umugeni arimo ari gutegurwa, nta kindi kiguzi basaba kugira ngo umugeni wa Kristo ategurwe, n'amashuri runaka basaba, ariko ubwami bw'Imana buregereje. Niyo mpamvu twaririmbye ngo umutima wanjye b'amaso uko ubwami bw'Imana buregereje. Umuntu wese umutima we akagombye kuba maso, akamenya ko ubwami bw'Imana bwegereje. Mu byo akora agakiranuka, mu byo avuga agakiranuka, imbere y'umufasha wawe ugakiranuka, imbere y'umugabo wawe ugakiranuka, mu baturanyi ugakiranuka, muri bizinesi zitandukanye ugakiranuka, mu kazi kawe ka buri munsi ugakiranuka. Igihe yasize avuze, ntabwo yigeze apuresiza avuge ngo nzaza muri uyu mwaka uyu n'uyu, uretse ko yasize avuze ngo muhore mwiteguye kugaruka kwanjye. Niyo mpamvu rero ijambo ry'Imana riba rirategura umugeni wa Kristo. Uryumva wese agakizwa amenye ko ari umugeni wa Kristo, naho uryumva wese ntakore ibyaryo amenye ko azarimbuka. Turabashuje cyane mwebwe mwese abadukunda bakurikiye Umuremyi TV. Imana ibahe umugisha kandi turabakunda cyane uburyo mudukurikira igihe cyose mu gitondo na nimugoroba. Mwese turabashuhuje, mutuye mu Rwanda, mutuye mu majyepfo, mu majyaruguru, iburengerazuba n'iburasirazuba n'umujyi wa Kigali. Turabashuhuje namwe muri diaspora. Imana ibahe umugisha, tubona ko mudukurikira kandi Imana ibarinde bakomeze. Namwe abari kwa muganga, Imana ibakize mu izina rya Yesu, turabasengera. Mwihangane rero, Imana ni hari, niyo idukunda kandi niyo turwanira ibihe byose.
twongeye kugira mu mwanya mwiza twumvamo ijambo ry'Imana, twumvamo ibiryo byiza umukozi w'Imana agiye kuduha muri kumubona. Reka tumwakire mu izina rya Yesu ku Muremyi TV, noneho twibwira yibwira n'abakunzi bacu. Natwe turabakiriye mwese mudukurikira, Imana ibahe umugisha, turabishimira. Yesu nashimwe mukozi w'Imana. Yesu nahimbazwe. Mumeze mute? Turi amahoro, turashimira Imana. Ubwo rero turakwakiriye ku Muremyi TV, nibwo bwa mbere Yego. twakwakira. Yego. Imana rero guha umugisha kubw'uyu mwanya kuba utwemereye kugira ngo tuganire. Ubwo rero muri uyu mwanya tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana kugira ngo rwose tubwirize abantu b'Imana, kandi namwe ndumva mubikunda, nakubonye numva rwose nakwifuza kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana, kuko iyi cano ni ivugabutumwa n'ubundi dukora. Reka twibwire abadukurikira kugira ngo nawe bakumenye. Murakoze cyane, ndabasuhuje abantu bose bakurikiye Umuremyi TV bari mu mpande enye z'isi. Umwami Yesu ashimwe kandi ahimbazwe mu mitima yabo. Murakoze cyane. Imana ishimwe. Yego. Mukozi w'Imana. Yego. Mwaba musengera hehe? Navuga ngo hari nk'abakeneye kugira ngo bamenye aho mwamusengera. Yego. Nitwa Jean Marie Vianney Bizimana. Ni umugabo ndubatse, aderese yanjye yitwa Paruwase ni ya Muganza, itorero ni rya Kiruhura. Yego. Niho nsengera, ndi umukristo wo muri iryo torero. Mbese uri umunyakigali? Yego. Imana ishimwe cyane kandi Imana iguha umugisha. Mukozi w'Imana, muri iyi minsi uri kubona abakristo ukuntu bimeze. Iyo urebye niba umaze igihe kingana iki ukijijwe? Maze igihe kitari gitoya. Uva muri 98. Tuvu maze igihe mba mu nzu y'Imana. Nicyo gihe nabatirijwe. Ndusha imyaka 2. Ariko ubundi mbere yaho nabaga mu nzu y'Imana. Uva muri Ecole de Dimanche. Cyangwa se mu ishuri ry'abana bo ku cyumweru. Kuva icyo gihe nkiba mu nzu y'Imana kugeza uyu munsi wa none. Ndumva niba warabaye muri Ecole de Dimanche. Narahabaye. Wakuriye mu nzu y'Imana. Cyane. Burya umuntu wakuriye mu nzu y'Imana aba yaratangiriye muri Ecole de Dimanche, aririmba ku cyumweru agataha. Hari ukuntu twaririmbaga ku cyumweru, akanga udutebe twanyu, igihe cyagera mwamaje kuririmba mu gataha. Bagahita badusohora hakicara bakuru, abana bagataha. Urumva nawe rero itorero urarizi cyane. None se nakubaza ngo uyu urebye muri iyi misi nk'itorero rya mbere n'itorero ry'ubu ngubu ubona bimeze bite? Ubona umwuka gihari imbere, ubundi bavuga ngo ADPR ndakatuvuga. ADPR ni ADPR y'umwuka. Bajyaga basurana bagafashanya. Iyo urebye bitandukanye n'ubu ngubu. Iyo mbireba njya nkunda kumva abantu bavuga ngo umwuka wari uri muri ADPR kera ntabwo uyu munsi akirimo. Ariko ntabwo nemeranya nabo, ahubwo ibyo bavuga bari ibinyoma. Kuko umwuka wera ntaho yagiye. Kuva kera kose itorero ryatangira kuva mu 1940 kugeza uyu munsi wa none, umwuka wera aracyahari, ahubwo abantu nibo bagiye bahinduka. Kuko umwuka wera ntabwo ahinduka, nta nubwo umwuka wera yigeze ava mu itorero ry'Imana. Rero ugereranyije n'icyo gihe kugeza n'uyu munsi wa none, uyu munsi abantu nibo bahindutse. Sinzi niba ari ukwegera ku musozo wo kugaruka kwa Yesu Kristo cyangwa se ku musozo w'urugendo twatangiye, ariko usanga bihabanye cyane. Kera umwuka wera bakiwumvira, n'uyu munsi ntabwo bakiwumvira uko bikwiriye. Ariko mbere umwuka wera barawutinyaga kandi bakanawumvira, bagaha agaciro icyo umwuka wera babwiye. Ushatse kuba ko ngo batawutinya? Uyu munsi ntabwo bagitinya umwuka wera. None se ko uvuga ngo iyo ukoze ikibi cyangwa ugakora ibihabanye n'umwuka wera arigendera, ntiwasanga umwuka wera yarigendeye?
umwuka wera hari indirimbo y'107 mu gitabo cy'agakiza iravuga ngo mu gihe ubona ko utagifite uwo mwuka wera menya kuyoborwa n'umubiri. Rero umwuka wera nubwo yavuye ku bantu ariko mu itorero aracyahari, kandi hari n'abandi bagitinyishwa n'uwo mwuka wera bakagira ubwoba bw'ibyo umwuka wera babwiye. Hari n'abandi rero bamumenyereye bamufata uko bishakiye, bumva ko ari ibintu bisanzwe, ariko umwuka wera we ajya agira agahinda. Agira agahinda k'ibyo abantu bakora, bakamenyera umurimo w'Imana, bakamenyera inzu y'Imana. Umwuka wera agira agahinda k'imirimo mibi abiyita abakristo cyangwa se abitwa abakristo basigaye bakora. Kandi mbere umuntu yaratinyaga icyaha, kandi mbere umwuka wera iyo yavugaga ati bigende gutya na gutya, hakorwe gutya na gutya, nibyo itorero ryagombaga kugenderaho. Ariko uyu munsi biratandukanye. Mukozi w'Imana, urabona ko muri iyi minsi cyangwa igihe gishize bafunze insengero zirafungwa, ariko muri iyi minsi bahiritse gufungura akaba utubari ko tuzajya dufunga hafi saa 8 nijoro. Iyo urebye nk'umuntu w'umukozi w'Imana uri mu mwuka, ko badafungura insengero biba biterwa n'iki cyangwa zafunzwe kubera iki? Utubari umbwiye ko dufunguwe ndetse tukazageza saa 8 z'ijoro dufunguye, ariko insengero zo ntabwo zigeze zifungurwa. Urumva rero insengero nazo ahari ijambo ry'Imana ravuga ngo nta kinanira Imana mu gihe cyashyizweho. Hari igihe cyagenwe nazo zishobora kuzafungurwa isaha y'Imana nigera. N'utwo tubari rero natwo kuba dufunguwe, urumva utubari n'urusengero nta hantu bihuriye, kuko utubari bashobora kudukomorera ati bigende gutya, ariko insengero nazo iyo zujuje ibyangombwa barazifungura, ariko iyo zitaruzuza ibyangombwa zo zikomeza kugira gute gufungwa. N'utubari natwo haramutse haberamwe amarurirwa akomeye leta ikabimenya, natwo yadufunga. Rero ntabwo bafunze insengero kubwo amarorerwa aberamo, oya, ahubwo bafunze insengero kubwo ibyo leta yasabaga bituzuye. Imana ishimwe. Navuga ngo ikindi kibazo nakubaza kugira ngo turangize icyo gice wenda cyo kugira ngo tuganire tujye ku kindi cyo kuganira ijambo ry'Imana. Nakubaza ngo mbere ubundi itorero ryabaga wenda tugiye ko mu myambarire, abakobwa benshi cyane twajyaga tuvuga ngo nzakagendana, tukabitira nzakagendana kubera imyenda bambara iyi miremire. Muri wenda ugasanga umuhanuzi arahanura yipfutse umutwe, ugasanga arambara neza. Ariko iyo urebye muri iyi minsi abakristo ko muri iki gihe bambara uko bishakiriye, wowe ubona ko niyo mpamvu nakubaje umwuka wera ntiyamaje kugenda kubera ibintu bari kwikorera bikaba bitandukanye n'ibyo bakoraga mbere, kandi aribwo umwuka wera wari uhari wanakoraga cyane, ubu ukaba utagikora mu itorero? Niyo mpamvu nigeze mvuga amagambo ndavuga ngo mbere umwuka wera abantu bumvaga ibyo ababwiye kandi baranamutinyaga, uretse no kumutinya baranamwubahaga bakanamwubahisha nyine ko ari umwuka wera. Ariko uyu munsi biratandukanye. Mbere nashoboraga kuba najya kwambara umwambaro, umwuka wera akambuza ati uramenye ntiwambare iyo pantaro, uramenye ntiwambare iyo kanzu ku gitsina gore, uramenye ntiwambare uwo mupira, uramenye ntukore ibi n'ibi. Ari umwuka wera ubikubujije, kandi koko abantu b'icyo gihe bakumva icyo umwuka wera babwiye. Ariko uyu munsi nubwo umwuka wera yakubwira ngo ntukore ibi, ntiwambare ibi, ntubigenze gutya, bahita babyita ko ari ivangirwa cyangwa se ko basuwe n'izindi mbaraga mbi cyane. Nyamara bo bakashaka iki? Bagashaka yuko bagomba kwibera mu buzima bwiza cyane bishakiye, ubuzima bwiza cyane bitewe n'ijambo rivuga ngo turi muri viziyo, twavuye muri analogue tugeze muri digital. Ibyo byari iby'abantu bo muri analogue, nibo bambaraga za rumbiya, nibo bakoraga ibyo bishakiye.
ariko uyu munsi wa none kuva turi muri digitali, umuntu agomba kwambara uko ashaka, umuntu agomba kuririmba uko ashaka, akaba yambaye imyenda yifuza yose. Urumva biratandukanye cyane. Nuko umwuka wera yagiye muri bo. Niko twavuze mbere tuvuga ko hari indirimbo y'107 mu gitabo cy'agakiza ivuga ngo umwuka wera akora imirimo ye nk'uko ashaka. Noneho hari ikindi gitabo kirimo kivuga ngo mu gihe ubona ko utagifite uwo mwuka wera, menya ko yabonye kuyoborwa n'umubiri arigendera. Nuko abantu benshi muri iki gihe basigaye bayoborwa n'umubiri aho kugira bayoborwe n'umwuka wera. Ariko yakiba bari bemereye umwuka wera akabayobora, umwuka wera akaba ari ubagenga, byarushaho kuba neza. Bya bihe bya mbere twagiraga uyu munsi wa none byagaruka, kandi twizeye ko n'ubundi bizagaruka, uko Imana izasuka ububyutse mu itorero, Imana izasuka ububyutse mu murimo wayo. Twongere tugire ibihe nk'ibya mbere, umuntu yongere ayoborwe n'umwuka wera, umuntu yongere yumva agaciro k'imbaraga z'umwuka wera, umuntu yongere abe maso, umuntu amenye ngo ngomba gukora ibi n'ibi simbikwiriye, ngomba kwambara gutya nk'umukristo, nk'umugenzi ujya mu bwami bwo mu ijuru, ariko ibi n'ibi singomba kubyambara. Ariko umwuka wera ntaho yagiye, aracyari mu itorero. Nuko abantu benshi batamukeneye, nuko abantu benshi badashaka ko abayobora, ariko nubwo batamukeneye, ariko umwuka wera ari mu itorero. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo abayo yabamenye kera, kandi twizeye ko bizarushaho kugenda neza nidukomeza gusengera itorero ry'Imana. Mbese muri kurisengera kugira ngo umwuka wera agaruke? Yego, turi gusengera itorero ry'Imana kugira ngo Imana yongere isuku ububyutse mu itorero, yongere isuku ububyutse mu murimo wayo. Nibyo byiza, kugira ngo n'abakizwa biyongere, cyangwa se kugira ngo abantu barusheho kunguka umwami Yesu. Amen. Imana ishimwe cyane rero, urakoze mukozi w'Imana, kandi Imana iguhe umugisha. Amen. Reka dusenge Imana, twinjire mu ijambo noneho n'ubundi dusengera Imana. Murakoze cyane, reka twubahe Imana dusenge. Urakoze Mana, turagushimye cyane kubw'uyu mugoroba turi imbere yawe. Bishimirwe cyane kandi ubihimbarizwe, kuko mvuze ngo turi ku mugoroba w'iyisi. Nubwo turi ku mugoroba w'iyisi, niyo mpamvu tukwinginze kugira ngo Uwiteka uduhe ubwenge bwo kurushaho gusobanukirwa igihe tugezemo, kugira ngo turusheho gukora ibikwiriye ibishimwa nawe. Ubwo turi ku mugoroba w'iyisi, ubwo uzaza guhemba no guhana, uzasanga bakwizeye Uwiteka waho ubugingo bw'iteka, n'abatarakumenye kandi nabo uyu mugoroba twakwinginga abantu kugira ngo bongere bagarukire umwami Yesu, bave mu byo bari bahugiyemo. Akoze Mana, mubyeyi wacu dukunda ibihe byose, ushimwe cyane, himbazwa ku bw'aka kanya. Ara magambo agiye kuva mu kanwa kanjye, aya magambo agira agaciro gakomeye mu mitima y'abantu bari buyakire, kandi uherekeresha imbaraga zikomeye, agira umusaruro. Kuko icyo dukeneye ni uko abantu barushaho kungukirwa umwami Yesu, cyangwa se bakongererwa umwami Yesu mu buzima bwabo bwa buri munsi. Rero uyu mwanya uba umwanya w'umumaro kuri twebwe tuvuga iri jambo ryawe, kandi n'abaryumva ribabera ijambo rifite ubuzima bwabo bwa buri munsi. Kandi Uwiteka, twifuza yuko aya magambo yawe yagira umusaruro, kugira ngo ubwo uzaza kureba itorero ryawe uzasange turi maso, twarakwizeye, twarakumenye, kandi uzaduha ubugingo bw'iteka. Urakoze rero bana natwe, iri jambo umuntu wese uri buryakire, ntaryakire gutyo gusa rimusiga uko rimusanze, ahubwo rimusigira impinduka. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye Imana, amen. Ni karibu. Yego, murakoze cyane. Reka tuganire ku magambo y'Imana, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe n'intumwa Matayo, igice ni cya 22, turasoma ku murongo wa 11 tugeze 14. Matayo igice cya 22 umurongo wa 11 tugeze 14. Dusome mu izina rya Yesu. Haranditswe ngo umwami yinjiye kureba abasangwa,
abonamo umuntu utambaye umwenda w'ubukwe, aramubaza ati mugenzi wanjye, ni iki kiguteye kwinjira hano utambaye umwenda w'ubukwe? Nawe arahora rwose. Maze umwami abwira abagaragu be ati nimumubohe amaboko n'amaguru mujugunye mu mwijima hanze, niho bazaririra bakahekenyera amenyo, kuko abatowe ari benshi ariko abatoranijwe bakaba bake. Amen. Murakoze cyane. Nifuje ko tuganira abantu bose, kuganira n'abantu bakureba wowe utabareba biragora, ariko nta kibazo. Icyo twifuza ni uko amagambo y'Imana agira umusaruro ku buzima bwabo bwa buri munsi, kandi natwe tuyavuga akatugira umumaro. Niyo mpamvu twifuza yuko twakomeza kurinda ibyo kwizera. Niko Pawulo yavuze, aravuga ngo abantu bagomba kurinda ibyo kwizera, abera bahawe rimwe. Kandi ikindi nkunda kubwira abantu yuko iyo umuntu avuga ijambo ry'Imana, iyo umuntu abwiriza cyangwa se ahanura cyangwa se aririmba, ikintu cyose umuntu akora yakagombye gusa n'ijambo ry'Imana. Hari igihe umuntu abwiriza ariko adasa n'ijambo ry'Imana. Hari igihe umuntu ahanura ariko adasa n'ubuhanuzi. Hari igihe umuntu aririmba akaba muri korari igihe kinini ariko adashobora gusa n'ibyo aririmba. Kandi ngewe nubwo turi muri iki gihe gikomeye iteye ubwoba, abakristo baba bafite ubwoba bakavuga ati ibihe byacu bya mbere byagiye hehe, ese ibi bihe turimo bimeze bite? Ariko nubwo biba bimeze bityo, abakristo bamwe bikabacumuza yuko bitandukanye n'ibya mbere. Nuko abantu batagisa n'ijambo ry'Imana cyangwa se n'ibyo bavuga. Ariko nyamara umuntu akora umurimo w'Imana agasa n'uwo murimo akora, byarushaho kugira umusaruro ukomeye cyane. Murakoze cyane. Rero aya magambo y'Imana nsomye avuga ngo umwami yinjiye kureba mu nzu abasangwa, abonamo umuntu wambaye umwenda utari uw'ubukwe. Aramubaza ngo mugenzi wanjye, ni iki kiguteye kwinjira hano utambaye umwenda w'ubukwe? Nawe arahora rwose cyangwa se aracegeka. Umwami arangije aravuga ngo nimumufate amaboko n'amaguru mumujugunye hanze mu mwijima, kuko ariho bazaririra bakahahekenyera amenyo. Ngo kuko abatowe ari benshi ariko abatoranijwe bakaba bakeya. Uyu ni umugani w'ubukwe bw'umwana w'umwami Yesu yaciriye abigishwa be. Arabahamagara, arabicaza, abacira umugani. Arababwira ngo ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'ubukwe bw'umwana w'umwami, cyangwa se n'umwami wacujije ubukwe bwe, wacujije ubukwe bw'umwana we arungura. Arangije uyu mwami ngo ahamagara abagaragu be, arababwira ngo arashaka kubatuma kugira ngo bajye mu mihana hirya no hino, kugira ngo bagende mu mpande zitandukanye, babwire abantu ko hari ubukwe bw'umwana w'umwami buhari, abantu baze babutahe. Ngo abagaragu ba mbere baragenda bajya mu mihana hirya no hino kubwira abantu ngo hari ubukwe bw'umwana w'umwami buhari, nimuze mu butahe. Ngo abantu babonye babagaragu barimo babwira abantu ko hari ubukwe buhari, ngo barabafata barabica. Ngo bamaze kubica baragenda, inkuru igera ibwami. Imaze kugera ibwami ivuga yuko abagaragu umwami yari yatumye kujya gutangaza ubukwe bw'umwana we ko babagaragu babishe. Umwami ngo abyumvise ararakara, agira agahinda kenshi. Ngo nawe ngo arahaguruka ngo aragenda, ngo ajya ngo muri uwo mudugudu babagaragu yari yabatumyemo, ababwira ngo mugende mubabwire bitegura ubukwe bw'umwana w'umwami. Umwami ngo aragenda ngo umudugudu wose arawutsemba bashiraho. Arangije ngo asubirayo, arongera ngo ahamagara abandi bagaragu, arababwira ngo nimugende musubire hirya no hino mu mihana hirya no hino, mubwire abantu ko hari ubukwe bw'umwana w'umwami buhari, abantu baze babutahe. Ubwo bukwe rwose hateguwe amazimano,
n'amafizi nayabaze mubabwire baze barye banywe. Umwami arongera arababwira ati kandi mubwire abantu b'ingeri zose ntimwigere murobanura. Ari abantu bahumye mubabwire, ari abantu bacumbagira mubabwire, ari abantu b'abakene mubabwire. Avuga yuko nta cyiciro na kimwe bagomba kuza kurobanura, ahubwo babwire abantu bose baze bataha ubukwe bw'umwana w'umwami. Ngo barangije ngo baragenda barababwira ngo nimuze mutahe ubukwe bw'umwana w'umwami. Baragenda mu mihana hirya no hino basansabiriza cyangwa bavuga yuko hari ubukwe buhari, abantu baze bataha ubwo bukwe bw'umwana w'umwami. Ba bantu ngo baraza ngo bataha bwa bukwe, ngo abantu ngo baba benshi babwiriwe ubwo bukwe, baraza binjira muri ya nzu umwami yari yateguye yo gucyuriramo ubukwe bw'umwana we. Umwami aza kwicara aravuga ngo ariko ko nahamagaye abantu baze bataha ubukwe, aho ngaho abantu baje cyangwa ntibigeze baza. Arangije nawe ngo yigira inama mu mutima we yo kugenda ngo agere muri iyo sare cyangwa se muri iyo nzu yo gucururizamo ubukwe. Arangije kugenda ageze muri ya nzu yo gucururizamo ubukwe, ahita abonamo umuntu wambaye umwenda utari uw'ubukwe. Biramubabaza, Mwete aramubaza ngo mugenzi wanjye, ni iki kiguteye kwinjira hano utambaye umwenda w'ubukwe? Nawe araceceka, nawe arahora, ntiyagira icyo abwira umwami. Umwami ngo agira agahinda gakomeye, aravuga ngo uyu muntu winjiye muri iyi nzu yo gucururizamo ubu bukwe, nimumufate amaboko n'amaguru mumujugunye hanze mu mwijima, kuko ariho bazaririra bakahekenyera amenyo, kuko abatowe ari benshi ariko batoranijwe bakaba bake. Ayo niyo magambo y'Imana nari nasomye, cyangwa se Umwuka Wera yari yampaye kugeza ku bantu bose bazumvira ijambo ry'Imana. Bivuze iki rero? Bivuze yuko ubuzima bwose tubayemo, bivuze yuko ubuzima bwose abantu babayemo, ari abatuye mu gihugu cy'u Rwanda, hanze y'u Rwanda, muri Afurika, mu migabane yose igize iyi si, ko umuntu wese agomba kwitegura ubukwe bw'umwana w'Imana. Ntabwo koko nyirizina ari ubu bukwe dusanzwe dukoresha mu nshuti, mu miryango ndetse no mu ngo zacu, ahubwo aha ngaha uyu mugani usigura iki? Shaka kuvuga yuko hari ubukwe bw'umwana w'Imana ari we Yesu Kristo. Ntabwo ari bwa bukwe bw'umwana w'umwami, hoya byahindutse, ahubwo ni ubukwe bw'umwana w'Imana. Yego na Yesu nawe ni umwana w'umwami, ariko aha ngaha yari umugani, kuko hejuru dusoma titire y'iki kibwirizo cyangwa se y'aya magambo twasomye ko ari umugani w'ubukwe bw'umwana w'umwami. Umugani w'ubukwe bw'umwana w'umwami niko twasomye. Rero ni umugani Yesu yari aciriye ababigishwa be, ariko mu by'ukuri iri jambo rigereranywa n'ubukwe buzaba, nuko Kristo azaza kureba itorero, agasanga rero abantu bamwizeye barabaye maso, barakoze ibyo gukiranuka, ko azabaho ubugingo bw'iteka. Naho ba bandi bakora umurimo w'Imana batarabaye maso, ko amaherezo yabo ari muri Gehinomu, ni mu muriro utazima. Niyo mpamvu aya magambo y'Imana dusomye, Yesu yashakaga kubwira abantu yuko abantu bagomba kwitegura ubukwe bwe. Hari amakorasi tujya turirimba n'indirimbo zitandukanye avuga yuko twebwe turi abageni ba Kristo, ariko Yesu nawe akaba umukwe. Bivuze ngo niba turi abageni, tugomba guhora twiteguye ubukwe bw'umwana w'umwami ari we Yesu Kristo, ko Yesu azaza kureba umugeni we yakoye amaraso y'igiciro cyinshi. Uyu mugeni amaze igihe kinini ategurwa, uyu mugeni amaze imyaka myinshi ategurwa. Ntabwo ubu bukwe bwigeze butungura abantu, ubukwe bwari bumaze igihe kinini bubwirwa abantu. Niyo mpamvu natwe ubuzima tubayemo, shingiye ku myaka mfite, navutse bavuga ngo Yesu azaza kureba itorero,
kugeza n'uyu munsi wa none barimo baravuga ngo igihe cyo kugaruka kwa Yesu Kristo kiri hafi, kiregereje kugira ngo azarebe itorero. Bivuze iki rero? Bivuze ngo iyo myaka yose imaze mbwirwa ko umugeni wa Kristo agomba kwitegura, agomba kwezwa, ko agomba guhora ari maso, kuko Yesu ari hafi kuza kureba itorero. Niyo mpamvu uyu mwami nawe yagize agahinda gakomeye, aravuga ngo ni ukubera iki uyu muntu amaze igihe kinini abwirwa ubukwe bw'umwana w'umwami, kandi ubu bukwe bukaba bwaravuzwe hirya no hino, mu mihanda hirya no hino, mu mpande zitandukanye. None ni ukubera iki ubu bukwe uyu muntu yabutashye atambaye umwenda w'ubukwe? Agira agahinda gakomeye. Niko Yesu nawe azagira agahinda gakomeye, abaza abantu impamvu ubu bukwe bumaze igihe kinini, abaza abantu impamvu abantu babwirwa ijambo ry'Imana. Nk'urugero, iri torero nsengeramo rya ADEPR bajya batubwira ko rimaze imyaka 85, izuzura muri 2025 uyu mwaka tugiye kwinjiramo, kubera ko ryaje mu gihugu cy'u Rwanda 1940. None rero icyo gihe iri torero rimaze, impamvu ari ryo mvuze nuko ari ryo nzi. Ubwo rero n'andi matorero nayo haramaze imyaka myinshi, haramaze imyaka 100 irenga, haramaze imyaka 30, haramaze imyaka 10. Iyo myaka yose amadini cyangwa se icyo twita amatorero amaze kuri iyi si, nubwo bashobora kuvangavanga umurimo w'Imana ivugabutumwa, ariko misiyo yakagombye kumenya yuko ari abageni ba Kristo bakitegura kugaruka kwa Yesu. Niyo mpamvu rero na Yesu nawe ategereje uyu mugeni kuzaza kumureba amaze imyaka myinshi. Niyo mpamvu mvuze ngo icyamutera agahinda ni igihe iri torero rimaze. Hari abantu bamaze imyaka irenga 50 bari mu murimo w'Imana, hari abantu bamaze imyaka irenga 60 bari mu murimo w'Imana, hari abantu bamaze imyaka myinshi muri uyu murimo w'Imana. Ariko Yesu yazagira agahinda gakomeye aje kureba umugeni we, agasanga nubwo umuntu amaze igihe kinini mu murimo w'Imana ariko atarigeze yizera Kristo, atarigeze akora ibyo gukiranuka, agasanga imyenda ye ni imyambaro itari iy'ubukwe. Iyo bavuze imyenda hano ntabwo bavuze imyenda twambaye, ahubwo bavuze imirimo myiza yo gukiranuka. Imyambaro isobanuye imirimo myiza umuntu akora yo gukiranuka. Niyo mpamvu uyu mwami yinjiye mu nzu abonamo umuntu wambaye umwenda utari uw'ubukwe, kandi ubukwe bwari bumaze igihe kinini. Iyo abantu bategura ubukwe, ntabwo twebwe itorero mbamo, ntabwo bashobora gukoresha ubukwe nibuze butamaze amezi 3. Tekereza ko umuntu amaze amezi 3 yitegura ubukwe, ariko akazajyana imyambaro iteye agahinda cyangwa se tenue négligée mu bukwe bw'umuntu, kandi amaze amezi 3 azuba ubukwe. Ariko umuntu yamubona mu bukwe akagira agahinda, akibaza ngo mbese ubu bukwe uyu muntu buramutunguye, mbese ubu bukwe uyu muntu wambaye gutya ubukwe buramutunguye, kubera iki ubukwe yarasanzwe abuzi ariko akaba yambaye imyenda idakwiriye. Ibyo rero bikatera umuntu agahinda. N'uyu mwami nawe yinjiye mu nzu yo gucururizamo ubukwe, abonamo umuntu wambaye imyenda itari y'ubukwe, agira agahinda gakomeye, kuko uyu muntu yari asanzwe azi ubu bukwe ko buriho. Yesu nawe rero azagira agahinda gakomeye abonye abantu baririmbaga bari mu murimo w'Imana ariko nta myambaro yo gukiranuka bafite, abonye abantu babwiriza bari mu murimo w'Imana ariko nta myambaro yo gukiranuka bafite, ariko nta mirimo myiza bafite yuko ari abakristo. Kubona abantu bahanura rero, Yesu azagira agahinda gakomeye kubona umuntu wahanuraga atarabonye ubwami bw'Imana, kandi atarigeze yezwa, atarigeze yera imbuto zikwiriye abagenzi bajya mu bwami bwo mu ijuru, atarigeze yera imbuto zigaragaza ko yamenye Kristo. Nicyo Yesu kizamutera agahinda. Abaza abantu kubera iki ubutumwa bwiza bwavuzwe abantu bakabwumva ku maradiyo. Niyo mpamvu ngo wa mwami ngo yafashe abagaragu arababwira ngo nimugende mujye mu mihana
abana hirya no hino, mubwire abantu ko hari ubukwe bw'umwana w'umwami buhari. Byaba biteye agahinda gakomeye, ijambo ry'Imana turyumva ku maradiyo, ijambo ry'Imana turyumva ku mateleviziyo, ijambo ry'Imana turyumva ku matelefone, ku ma YouTube riratambuka, ijambo ry'Imana turyumva mu masoko hirya no hino, no mu nsengero dusengeramo naho tujya twumva amagambo y'Imana. Ariko byaba bimaze iki Yesu aje kureba umugeni yakoye amaraso y'igiciro cyinshi? Yesu aje kureba uyu mugeni umaze imyaka myinshi utegurwa, ariko akazasanga abantu nta myambaro, abantu nta mirimo myiza yo gukiranuka bagaragayeho, kandi bari mu murimo w'Imana. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu uyu mwami yavuze ngo mugenzi wanjye, niba ari uko bimeze ukaba utambaye umwenda w'ubukwe, nimumubohe amaboko n'amaguru mumujugunye hanze mu mwijima, kuko aribo bazaririra bakahekenyera amenyo. Niyo mpamvu rero umuntu wese udakora ibyo gukiranuka, niyo mpamvu umuntu wese rero udakora umurimo w'Imana asa n'ijambo ry'Imana, umuntu udakeneye kwezwa azajugunywa mu muriro utazima, azajugunywa muri Gehinomu, azajugunywa ahantu habi cyane, azarimuka kubera ko atigeze avuga ngo ngomba gukora ibyo gukiranuka. Kubera ko uyu muntu yamenye ukuri, ariko ntabwo yakoze, nubwo yamenye ukuri ntabwo yakoze umurimo w'Imana awukorane imirimo myiza, awukorane gukiranuka, awukorane kwezwa. Niyo mpamvu rero ibihe byose, niyo mpamvu rero iminsi yose Imana ihora ishishikariza abantu ko bagomba kwezwa, ko bagomba gukizwa, bakareka ubusambanyi, bakareka ubusinzi, bakareka ubuhehesi, bakava mu ngeso mbi, bakava mu butinganyi, bakava mu magambo, bakava mu kagambane, kugambanira bagenzi babo, ahubwo bagafata icyemezo bagakizwa. Niba baririmba ntibakizwe, niba babwiriza ntibakizwe, niba bafite amatitire runaka ntibakizwe. Iyi mirimo yose umuntu akora yitirirwa Imana, avuga ngo ndi gukora umurimo w'Imana. Imana ikeneye kubikora ariko agakizwa. Imana ikeneye ko umuntu abikora ariko akezwa. Imana ikeneye ko umuntu abikora ariko agakiranuka, agasa n'ibyo gukiranuka, akava mu byaha, akamenya ko Kristo azaza kureba umugeni we. Amaze igihe kinini ategurwa, umugeni arimo ari gutegurwa, nta kindi kiguzi basaba kugira ngo umugeni wa Kristo ategurwe. Nta mashuri runaka basaba, nta mafaranga basaba, nta cy'umuntu ari cyo basaba, nta myambaro basaba, nta kintu na kimwe, nta feza n'izahabu basaba, ndetse nta kintu na kimwe umuntu ashobora gusaba kugira ngo azahabwe ubugeni. Ni ijambo ry'Imana ritambuka hirya no hino. Gutegurwa k'umugeni ni uko umuntu yumva ijambo ry'Imana agakora ibyo gukiranuka, ni uko umuntu yumva ijambo ry'Imana akava mu buyobe, akava mu byaha, agakizwa, akamenya ko Kristo azaza kureba itorero, akamenya ko Kristo azaza guhemba no guhana, akamenya ko umugeni wa Kristo ari hafi kujyanwa mu gihugu cyo mu ijuru. Igihugu cyiza kiradutegereje, niko tujya turirimba, kizicarwamo n'abatowe na Yesu. Kandi iminsi turimo nayo iri kwirukanka, iminsi nayo irahita vuba cyane, ariko ubwami bw'Imana buregereje. Niyo mpamvu twaririmbye ngo umutima wanjye b'amaso, uko ubwami bw'Imana buregereje. Umuntu wese umutima we wakagombye kuba maso, akamenya ko ubwami bw'Imana bwegereje. Mu byo akora agakiranuka, mu byo avuga agakiranuka, imbere y'umufasha wawe ugakiranuka, imbere y'umugabo wawe ugakiranuka, mu baturanyi ugakiranuka, muri bizinesi zitandukanye ugakiranuka, mu kazi kawe ka buri munsi ugakiranuka, mu isoko ugakiranuka, waba ugenda mu byuma byakozwe n'abantu ugakiranuka, waba ugenda n'amaguru ugakiranuka. Imana ishaka ko abantu bakizwa, bakamenya ukuri, bakava mu byaha, uko Yesu ari hafi kuza kureba umugeni, amaze igihe kinini ategurwa. Murakoze cyane, numva nagarukira aha ngaha, ariko n'aya magambo Umwuka Wera yampaye kugira ngo tuyaganire n'abantu bazatwumva bose, bari mu gihugu cyangwa bari hanze y'iki gihugu, ko Kristo ari hafi kuza kureba itorero, ko Kristo ari hafi kuza kureba umugeni we yakoye amaraso y'igiciro cyinshi. Abantu ko bagomba kuva mu byaha, abantu ko bagomba gukizwa, bakamenya ko n'ubu, ndetse n'ubu ngubu turi aha ngaha, n'ubu Yesu yaza. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umuntu wese ahore yiteguye kugaruka kwa Yesu, kuko azaza gitunguro,
amaso yose azamubona. Ntajye yasize avuze, ntabwo yigeze apuresiza avuge ngo nzaza muri uyu mwaka uyu n'uyu, uretse ko yasize avuze ngo muhore mwiteguye kugaruka kwanjye. Niyo mpamvu rero ijambo ry'Imana riba rirategura umugeni wa Kristo. Uryumva wese agakizwa amenye ko ari umugeni wa Kristo, naho uryumva wese ntakora ibyaryo amenye ko azarimbuka, azagereranywa n'uriya muntu, azagereranywa n'uriya mugenzi. Umwami yavuze ngo nimumufate mumuhe amaboko n'amaguru, mumujugunye hanze mu mwijima, kuko ari bazarira bakahekenyera amenyo, kuko batowe ari benshi ariko batoranijwe bakaba bakeya. Niba warahamagawe n'Imana kora ibyo gukiranuka, niba Imana yaragutoranije ikaba yatwohereje umwana wayo Yesu Kristo akaza mu isi kugira ngo atubere igitambo gikwiriye, umuntu wese nakora ibyo gukiranuka, umuntu wese nave mu ngeso mbi, umuntu wese nave mu byaha, umuntu wese nahindukire, umuntu wese niyisuzume, Imana yongere guhindure igikoresho cyera kizima, ubu igikoresho kizima, ubu umukristo muzima. Ubwira Imana ngo uyu mwaka ugiye kwinjiramo ikweze gutunganye, ikuremere imbaraga z'Umwuka Wera, imbaraga zinesha ibyaha. Ubwo wese aje kureba umugeni nawe azasanga uri maso, nawe azasanga waramumenye. Murakoze cyane, reka ngarukira ahangaha mbifurije Noheli nziza n'umwaka mushya muhire, muzawurye ntuzabarye. Amen. Imana igumugisha mukozi w'Imana. Yego murakoze cyane. Ikuze n'ibindi byose, reka udusengera Imana dusoza. Yego. Bakoze Mana, ushimwe cyane kandi uhimbazwe kubw'aka kanya wari uduhaye kugira ngo twamamaze inkuru nziza y'ubwami bw'Imana. Ijambo ryawe rero rihekeresha imbaraga zikomeye mu mitima y'abantu bose bazaryumva, kandi nanjye uvuze iri jambo umpe gusa naryo. Ubwo uzaza kureba itorero ryawe uzasanga indi maso, narakwizeye narakumenye. Urakoze rero Mwuka Wera w'Imana akomeza agere ku muntu wese uri mu mpande zitandukanye kugira ngo amwigishe uburyo agomba kubaho mu buzima bw'umukristo, kugira ngo amwigishe ko Kristo ubwo azaza kureba itorero azasange n'abari maso, amenye ko Kristo ari we mukwe kandi amenye ko nawe ari we mugeni. Twebwe turi abageni ariko Kristo ni we mukwe. Niyo mpamvu umukwe azaza kureba umugeni we yakoreye amaraso y'igiciro cyinshi. Rero Kristo turakwinginze, hereza abantu ubwenge, hereza abantu imbaraga zo kureka ibyaha, kugira ngo nuza kureba umugeni wawe uzasanga abantu barakwizeye. Cyo twifuza nuko itorero ry'Imana rikomeza kunguka cyane, abantu bagakizwa, abantu bakakumenya. Ngaho ijambo ryawe Uwiteka nigira umusaruro, mu izina rya Yesu Kristo tubisabye Imana. Amen. Murakoze cyane. Nimero zawe abagukeneye kugira ngo nawe bakubona noneho bakubona. Nimero yanjye nkoresha kuri telefone igendanwa ni 078 454 45 18. Murakoze cyane, nababwiye ko nitwa Jean Marie Vianney Bizimana, nanjye ndi umukristo, ni mwene so muri Kristo Yesu. Murakoze. Amen. Kandi Imana ikurinde. Murakoze cyane. Murakoze cyane.